Chérie. Ako ntera ntukankangu. Ese wagira ngo mane njye he? Byuka ariko ubundi ubwo ntabwo wumva ko imvura. Byuka njye he se ndajya guhinga. Ubundi ubusinzira uzwajya ngo umwana w'uruhinja. Si uburenganzira bw'umuntu se gusinzira. Bafurenge. Byuka ibyo byuka rero. Siko imvura yari iguye. Yawe. None uyu munsi noneho turakikira. Uriya mugabo sinzi. Mbe nicaho gakeya. Mbe mfata n'akayaga hano hanze. Se madamu, kurumva urimo kwivugisha nta mahoro. Nivugisha se. Ubu se urabona ikirere kitahindutse. Cyahindutse se cyahindutse ariko rero chérie, ntizo ufite izihe mpungenge ubundi? Ubu se turagiye cyangwa uranyuze? Ariko turagiye iki? Buriya Imana ihora ipanga rero buriya. Ariko ngiye buriya rero madamu nari mfite buriya n'igitekerezo. Reba ubushize ejo bundi ibyo twapanze turabitekereza ntibari batwishe. Ese wa mupolisi atatugirira impuhwe ntibyari birangiye. Bidatewe nawe se. Reka nabikubwiye ibitekerezo byawe. Biba bihora biri hasi. Igitekerezo ni njye ugifite. Ikihe gitekerezo se ubwo wowe ufite cyatuma wenda umuntu arara cyangwa akirirwa ari? Umbaze madamu, muzi gahunda ngiye mfite. Ubwo reka dupange undi mupango. Ngo umupango. Ubwo none wo kujya guhiga akazi k'amezi na myaka. Ngaho uvuga twe. Wanjye ngiye gupfa. Uguruze abaturanyi bawe. Uguruze n'imiryango yawe. Baraza bakweza amafaranga kuri za mobile money abe menshi. Uyu mupango. Genda bizi. Oya baduha amafaranga menshi. Ndetse n'abaturanyi benshi kandi ubashyireho. Kandi wasanga ibintu biza kuba neza kandi turabaho neza muri ino minsi. None se ko urumva ugiye kwipfusha? Ndi wabona kuri muzima biragenda bite? Ngiye ngo igitekerezo. Sibyo iki gitekerezo ni kitajya. Uzahita unyite mbwa utumira ko igitekerezo cyane cy'umugabo ndi fake. Uzagica amazi. Ibyo bitekerezo byawe. Reka twinjire mu nzu hano. Imite mbikora vuba vuba. Ariko ibyo bitekerezo byawe. Ngiye nibizi byaze gukora. Zaba ndeye. Birakora. Gupfa se cyangwa ni ibintu biba bikaze. Ndenda kwika kuntu bapfa. Base mugabo mwiza nkaho apfa turebe. Reka singiye kwipfisha byanyanje. Ni ukugira ngo nyine tubone kutubashyiramo amafaranga kuri kuzureba amakusa. Ariko kamere kuri nyogosenge. Nabonye agukunda cyane. Kamarose, nose ureba amaboko ukuntu bayagizera. Manura neza gutya amaboko. None wabagize gutya amaboko bakavuga ko waba wapfuye. Ndabikora. Gira neza kugira ngo utaza kumbura nyine. Nakabona ahantu na hamwe. Alo, aramutse. Wagize ibyago nyine nari njyamye n'umugabo mu gitondo nyine ndebye nsanga yapfuye. Nyine ariko buriya nyine mwareba ukuntu muhagera kuko nta n'amafaranga nari mfite nyine ubu nabuze ukuntu nyine mbigenza. N'umukecuru nawe mubwire ararwaye nta kibazo nimba atari buze ariko nyine mwebwe nyine mubashe kuhagera reka nze mbwire n'abandi. Sawa nta kibazo. Bakubwiye ngo iki? Baraje. Arambwiye ngo araje abwire ngo umukecuru ngo ararwaye ntabwo ari ngo ashobora kutahagera akazaza baje gushyingura. Ariko baza amafaranga. Nyine arambwiye nyine ngo ashinzwe kumwe kuri amafaranga afite akambwiye ngo aje agerageze ngo arababwire n'abandi. Amafaranga ni yambe. Ubundi bavuga ibikunda umuntu wapfunda aravuga. Ubu njye mfite n'ubwo bwo kuri buze kuhita ubyuka bakihagera ngo sinapfuye ndi muzima. Nibeshye. Ni ko wa mbere twabimubwiye none ubu yatwica. Oya humura. Ariko nanjye nzi kubikora neza koko. Alo. Mwaramutse. Nyine narine. Nyine ndabyutse muri iki gitondo nsanga nyine umugabo wanjye yapfuye, nyine nabuze ukuntu mbigenza, dore mwareba ukuntu muhagera. Nta kibazo rwose nimudutabare, kuko none se ko turi twenyine kandi ko mubizi nta n'umwana dufite, wenda mba nanamutumye. Sawa nta kibazo. Aya ndaje ndayarya yarya, ariko nawe niwibeshye ukazuka batajya kuguhamba uraba ufite ibibazo. Reka aho kugira ngo wahageze kuko mu masambiri, kuko inkuru numvisha hari ku bitaro umugabo murumuna wawe yapfuye. Byarangiye bamaze kumpamagara bambwira ko yapfuye, gusa ni umva birantunguye nanjye. Ako se ubundi ubu murashye mwanga iki? Iyo umuntu apfuye ni ukwanga ubugugu, kubatera apfuye rwose ubwo ngubwo ntimuvuge ngo arakenyutse. Iranze irahisemo ahubwo nawe nayashyigikiye. Ngo nta soni utinyuka kuvuga ayo magambo, ahubwo mureke njye kumutabara, ubwo se wowe ari we upfuye. Ariko njyewe ubundi mpfa, njyewe isambu nari kuzashyingurwamo narayiriye, n'impfu umurambo wanjye bazagenda bawegeka ku magerasha ibi binyoni ziriye. Nuko nguko uvuga gusa wajya wihangana, nta nubwo ureba yuko uwapfushije turi kumwe nawe, nibura reka tugahagaze umutima w'ubumuntu, tugerageze tugende tujye kumutabara. Ariko reka mubaze Kembo, ubundi ubuze abantu bapfa ukuntu bangana, urabona kariya kagabo ngo nitera ariko kajya kubabaza abantu kakatubuza aho twari tugiye. Oya mureke tujye kutabara abavandimwe, mwese aba si abavandimwe bacu. Iki gihugu gutabarana ari umuco nyarwanda, ariko ubundi ntabwo nakagiye, tugende mbaherekeze nyine nta kubura uko ngira, ariko nabwo ntacyo, reka tujye gutabara abavandimwe. Mwene mama wabaye umupfakazi rwose. Koko n'abandi bantu bahari koko. Reka tugere turebe. Turebe rwose tumukomeze ntako. Udusuhuye ubona yapfuye, ahubwo yewe icyo numva ko twakagize icyo tuganira uburyo turamushyingura uriya muvandimwe, uriya ni murumuna wanjye. Ni murumuna wawe? Yego, tubakurikirana. Yewe hari ikibazo mbaza, umuntu yapfuye aba ameze kure, urabona uriya mugore ameze nk'umuntu wapfushije. Ntabwo yapfushije, ushatse kuvuga iki? Ni ukuri kw'Imana, uyu mugabo yahereye kare anabihakana, amupfobya byanze no kuza ko tutabara, nta n'isoni ze. Rero mbabwire mwa bagabo mwe, wowe nagombye ahantu henshi hapfuye umuntu, uriya mugabo mubigenzure neza, urebye ariya marira uriya mugore yagize, ariya marira ni ay'ingona. Yapfuye mu gitondo, ntabwo kereka uwapfuye ejo niwe unuka. Ako se ntabwo hageze icyo mu gitondo, akaba agishyushye, aho amasaha ageze aha ngaha imvura ihise akaba agishyushye. Njye namwikoreyeho numva aracyashyushye. Urashinyagura. Abakomana yanjye, ako si ibyo mbabwire, ushobora kugira ngo wenda njyewe n'andi magambo. Ariko wa mugabo musige twagize ibyago, ntabwo twaba twagize ibyago ngo umuntu arwane, mureke rero naravuze ko ntazongera kurwana, mureke dushake ukuntu twiteteranya. Ariko ubu ngubu turi abantu b'abagabo, sibyo? Mureke dushake ukuntu hariya ngo uri umusirikare, tubengore hano, oya mujye mwumvikana, twatabaye, mureke dushake ukuntu twashyingura umuvandimwe, none se twafashe, mureke kurwana. Nyuma y'uko murumuna wapfa nanjye urashaka yababaye, yababaye, ntabwo wakamubwira ayo magambo, reka tumufashe turi ukuntu twashyingura umuvandimwe we, ariko mureke kurwana, twaje dutabaye turwane no mu rugo rw'abandi. Izuba urabona ibintu abazanye byaba bigaragaza ubumuntu bukeya. Bavandimwe rero abo tutaziranye, nitwa Sergeant Major Gakweto, nkomeje kubashimira ubwitange mukomeje kugaragariza umuryango wacu. Igihe muvugana uyu witabye Imana ni murumuna wanjye, mukomeze mwihangane. Rero mu byo twabashije gukusanya kugira ngo dushyingure umuvandimwe wanjye mu cyubahiro ufatanyije na muramu wanjye, uyu ni mukuru wa madamu wa nyakwigendera. Twabashije gukusanya inkunga y'700,000. Gusa twabonye bije yose turangije gushyingura no gukaraba ihwana na miliyoni. Murakoze, nanjye ntabwo nareka kwitanga kuko aba ni abaturanyi ndetse n'abavandimwe. Nanjye nari mfite ahandi 300,000 nabishyiraho kugira ngo dutabare umuvandimwe wacu tumushyingure mu cyubahiro. Nawe akira sha, miliyoni irabonetse. Wowe se ntacyo wongeraho? Niba bivugiye yuko bateguye bije bagasanga iri buhwane na miliyoni, ikintu nakongeraho ni iki usibye gutanga igitekerezo cy'uko miliyoni ibonetse? Ahubwo mwishimiye ko miliyoni ibonetse. Mwise nkawe nta kintu wakongeraho twagenera umuryango. Ariko buriya aba bantu bagiraga umwana se? Bagiraga umwana? Nta mwana bagiraga. Uwo bagiragara umwana bari bakabona, ariko buriya baranakenyutse. Hari bije hari amakuru ufite nuko hari ideni bari bafite. Rero habonetse n'andi mafaranga miliyoni igasaguka, byafasha n'uriya mudamu we kuzishyura iryo deni umugabo asize. Ngideni yuko wishyure sha, uwo urasiga umugore mu bibazo urapfuye. Ako madamu, hari ikintu nshaka kukwibariza. Ubushize aho mperukira iyi kasike ntago yari ihari, iyi kasike yavuye. Ariko kudasubiza wasanga mushaka ko twishyura ideni rya moto ikaba iri mu muhanda, kandi uwitwara akaba baverisa ariyo mugomba kuzajya mwishyuramo, mukaba mugira ngo turyishyure. Urabaza ibya kasike, icyo tureba hano mu muvandimwe dushaka gufasha kugira ngo tubashe kumushyingura. Nyine turahera kubihari. Hari se ibibi bitindaho. Ariko muvandi, ariko murarushya mwa bagabo, mukomeze gutera inkota ikiza wakigendera. Ndagera tudashyingura umuvandimwe. Icyo mbona cy'umugabo ni umukino gusa. Ihangane dushyingure umuvandimwe. Wijorora ibyaha ngaha, wibicunga ibihari. Ibihari ni ibyaha. Umuntu w'umugabo akwiye gupfa ngana gutya ngo asize ideni koko. Mwese ubu twicarwa aha ngaha. None se niba apfuye kandi ateze kuzuka, ibaza ari wowe upfuye noneho. Wowe nta madeni ufite se? Nta mugabo utagira ideni. None ibaza ari wowe uripfanye. Ariko si ubwo mwambabariye ko numva nameze neza amashaka kuvuga aya magambo y'agashinyaguro hejuru yanjye. Agashinyaguro ko madamu wabyemeye ko n'ubundi tubiziranye. Ngo mubiziranyeho? Ubwo ni ibiki muziranyeho? Ibyo mu bwenge tuziranye harabizi, mwe muteranye ayo mafaranga yanyu muzane tujye guhaha, ubundi ibindi turaba tubireba nyuma. Ariko wakagabo akwihanganiye kuri byinshi, uranyumva? Irindi jambo urongera kuvuga kuri murumuna wanjye ndakurya ingoto. Urutoki rwo mu majigo sha. Nimwoje gushwana, ahubwo mureke dupange tujye gushyingura umuvandimwe wacu. Nese ko aribyo nababwiraga mugahita ashaka kunjomba intoki. Ngamureke tujye gushyingura, ngo muzane amafaranga birangire. Mureke tujye gushyingura. Tujye gushyingura tudahashye. Mwiriwe. Wa mugabo wishyuye isanduku aho ngaho n'amashuka, twari twavugaye ko mu serekeye muyihe imodoka bakaza bakabizana nyine hano mu rugo kwa nyakwigendera. Mugeze mugerageze mwihute nibura iminota nk'icumi muba muhageze kuko amasaha arimo araducika. Bavandimwe rero serekeye irahageze, ndumva hano hasigara madamu we, abandi tugasohoka, tukazana serekeye tukamushyiramo, ubundi tukajya muri salo, kuko ntabwo yava hano ngo tujye kumushyingura abantu batasezeye. Rero ndumva twabikora twihuse kuko amasaha yo arimo aragenda. Reka tubikore nta kundi. Reka tubikore. Umupango wawe ko utarimo kurya ntayo bampaye. Bampaye. Byagenze gute? Nanjye simbizi nyine ngo nimba bari kuri konte bagiye kujya ngo kuri n'ubu bipanze nabi. Babipanze nabi. None se ubwo wowe wabimuki niyoshe nashyizemo n'utuntu gutya mu mazi mu mazuru ntumwumvira kandi ntabwo injogera. Ngiye umupango nawe ukinye neza none ndebera. Madamu uri igicucu. Ntabwo tukase. Ntuntuke wa mupfu. Ntuntuke. Kuko burya ntuntuke. Itegure rero serekeye irahageze. Shaka kugira wowe. Ubundi ugiye wa mugore we. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ni wowe ninde? Uyu nguyu. Uyu nguyu.